hatarashira n'icyumweru avuye muri guverinoma ya Donald Trump, umuherwe wa mbere ku isi Elon Musk yanenze bikomeye umushinga w'amategeko y'imisoro n'ingingo y'imari wa Perezida Donald Trump, awita igikorwa giteye iseseme n'isoni. Ni mu gihe ubushuti hagati yabo bombi bukomeje gusa n'ubuzamo ibibazo. Uwo mushinga w'ingengo y'imari urimo kugabanya imisoro ku rwego rwa trillion z'amadolari, kongera ingengo y'imari y'ubwirinzi ndetse no kongera Leta Zunze Ubumwe za Amerika ubushobozi bwo kwiyongeza mu nguzanyo. Ni umushinga wemejwe n'umutwe w'abadepite mu nteko ishinga amategeko mu kwezi gushize. Abawutoye bakwiye kugira isoni, niko Musk yanditse kuri X. Anenga iryo tegeko riri ku isonga mu migambi ya manda ya kabiri ya Donald Trump. Uyu mugabo utunze amagana y'amamiliyari y'amadolari yakuye mu ikoranabuhanga yasezeye mu buyobozi bwa leta bitunguranye mu cyumweru gishize, nyuma y'iminsi 129 yari amaze akorana n'itsinda rye mu kuyobora urwego rushya rwa leta ya Amerika rwitwa DOGE, rufite inshingano zo kugabanya amafaranga akoreshwa na leta. Uyu muherwe yabaye inshuti ikomeye cyane ya Donald Trump mu gihe bwana Trump yiyamamarizaga kuyobora Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri manda ya kabiri. Yabaye inshuti ye ku buryo yanamuteye inkunga ya miliyoni 288 z'amadolari mu bikorwa byo kwiyamamaza. Ubwo atangiye kunenga uyu muherwe mugenzi we uyobora Amerika ndetse akagira naho yita ibyemezo bye ko biteye isesemi, ngubu bashobora kuba bagiye kugirana ibibazo bikomeye. Uyu muherwe wa mbere ku isi Elon Musk afite impano ikomeye yo kugirana n'abantu amakimbirane, kubera ko inshuro nyinshi agaruka mu bitangazamakuru avugwaho gushyamirana n'abantu cyangwa se n'inzego zitandukanye. Umwe mu bo bagiranye ibibazo bikomeye ndetse bishobora no kuzagorana ko biyunga ni umuhungu we wavutse yitwa Xavier Alexander Musk, ariko akaza kureka kuba umuhungu akihindura umukobwa akitwa Vivian Jenna Wilson. Iki ni igikorwa cyarakaje cyane Elon Musk, ndetse ubu ngubu rwose uyu mwana we yaretse kuba umwana we, avuga ko ntaho ashaka guhurira nawe ahereye ku kwiyambura amazina ye. Byagenze bite ngo uyu mwana w'umuherwe wa mbere ku isi afata icyemezo cyamuteje ibibazo bikomeye, icyemezo cyo kujya kureba abaganga bakamukuramo imisemburo yose ya kigabo, bakamuteramo imisemburo ya kigore, bakamubaga, bakamukuraho bimwe mu bice by'umubiri by'abahungu, bakamuteraho iby'abakobwa? Vivian Jenna Wilson wavutse ari Xavier Alexander Musk, reka tumuvugeho. Umva uko Wikipedia ivuga kuri uyu mwana wa Elon Musk. Vivian Jenna Wilson yavutse ku itariki ya 15 y'ukwezi kwa 4 mu 2004. Ni umunyamerikakazi uzwi cyane ku mbuga nkoranyambaga. Ni umwe mu bagize umuryango wa Elon Musk, akaba ari imfura mu bakobwa ba Elon Musk, umushoramari uzwi cyane ku isi n'umugore we wa mbere Justine Wilson. Mu mwaka wa 2020 Vivian yagaragaje ko yahinduye igitsina aba umukobwa mu gihe yavutse ari umuhungu. Vivian Jenna Wilson yavukiye Los Angeles muri leta ya California ku babyeyi barimo Elon Musk, umushoramari ukomoka muri Afurika y'Epfo, na Justine Musk Wilson, umwanditsi w'umunyakanadakazi akaba n'umugore wa mbere wa Elon Musk. Uyu mwana inda yavutsemo yasamwe binyuze mu buryo bw'ubuhanga bwo gutera intanga, aho igi ry'umugore rihuzwa n'intangangabo bigahurizwa muri laboratoire, maze nyuma urusoro ruvuyemo bakarwinjiza mu nda y'umugore akarutwita. Babyita in vitro fertilization, IVF. Ubu buryo nibwo Elon Musk yakoresheje mu kubyara uyu mwana we w'umuhungu. Nkaho ibyo bitari bihagije, Elon Musk ni nawe ubwe wihitiyemo igitsina cy'umwana we. Muri ubwo buhanga biba bishoboka kuhitamo igitsina umwana wawe azavukana. Yahisemo ko umwana we azavuka ari umuhungu. Elon ntabwo yahisemo igitsina cy'uyu mwana we gusa, ahubwo yanahisemo kubabyara ari impanga, kubera ko Vivian yavukanye n'undi mwana w'umuhungu witwa Griffin. Uyu Vivian yaje gutangaza ko igihe yari umwana ngo se ntabwo yabaga mu rugo, yahoraga mu kazi ashaka amafaranga ngo arebe ko yaba umuherwe ari we uyu munsi. Ikindi ngo Elon Musk yari umuntu uhorana umunabi, wirakaza vuba, utita ku bandi kandi wikunda cyane. Yanamushinje ko yakundaga kumutoteza igihe yagaragazaga imyitwarire ya gikobwa nyamara ari umuhungu. Elon yatandukanye na nyina wa Vivian mu 2008, bemeranya ko bazajya basangira uburenganzira bwo kurera abana babo. Vivian yize muri Crossroads School, ishuri riri Santa Monica muri California. Kuba se ari we wahisemo igitsina cye
biri mu byongerereye uyu mwana w'umuhungu kwihinduza igitsina, ariko we avuga ko n'ubundi yavutse yiyumva nk'umukobwa aho kuba umuhungu. Uyu mwana w'umukobwa wahoze ari umuhungu afitanye ibibazo bikomeye n'umubyeyi we, ariko ntabwo ari umuntu wese ufite se w'umukire kurusha abandi bose ku isi. Umugabo umaze imyaka myinshi agerageza kwagura ububasha bwe, agera ubwo ahinduka umwe mu bantu bandika cyane ku rubuga nkoranyambaga rwa X, urubuga rwe bwite yiguriye miliyari 44 z'amadolari, ndetse mu buryo butunguranye aba umwe mu bafite ijambo rikomeye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Vivian Jenna Wilson, yaba bishaka cyangwa se atabishaka, ni umukobwa wa Elon Musk. Jenna Wilson yamenyekanye mu bantu benshi kubera se, ariko ntabwo ari ku mpamvu zisanzwe z'abandi bana b'ibyamamare. Uyu mwana w'umuherwe wa mbere ku isi avuga ko amaze imyaka 5 abayeho ku bushobozi bwe bwite kuva yatangaza ko yihinduye umukobwa mu 2020. Avuga ko ari we witunze nubwo se ari umuherwe wa mbere ku isi. Kwihindura umukobwa kwe ntabwo ari ukuvuga ko ari umukobwa ngo atangire kwitwara nk'abakobwa gusa, ahubwo yaranibagishije ndetse yitera imisemburo ituma umubiri we ugenda uhinduka wa kigore. Yabanje kwivomeshamo imisemburo ya kigabo. Icyo gihe ubwo yihinduraga umukobwa ngo yaharaniraga gutandukanya ubuzima bwe n'ubwa Elon Musk, ndetse mu 2022 yatanze ikirego mu rukiko asaba guhindura izina mu buryo bwemewe n'amategeko, agaragaza ko atifuza kugira aho ahurira na hamwe na se Elon Musk mu buryo bwari bwo bwose. Nubwo mbere atari yarigeze avuga ku mugaragaro ibijyanye na Musk, ubwo yageragezaga kwitandukanya na se nibwo byamuteye kumenyekana cyane mu ruhame. Aganira n'ikinyamakuru Teen Vogue yaravuze ati, mfite ururimi rukarishye. Ati iyo wamaze igihe cyose cya lockdown ya COVID-19 uri ku mbuga zihuza abantu, ureba abahora mu makimbirane no mu gucyocyorana, wiga gusubiza vuba kandi wiga no gukoresha ubuhanga bwo gusetsa. Wiga vuba wihuse kandi wumva ibintu vuba. Nk'uko bimeze kuri se, Vivian Jenna Wilson nawe ni umuntu uba cyane ku mbuga nkoranyambaga. Elon Musk yandika poste cyangwa se ubutumwa 154 ku rubuga rwe rwa X buri munsi. Uyu mwana we nawe nuko. Bizwi ku mugaragaro ko Elon Musk afite abana 14, yabyaranye n'abagore 4 batandukanye mu gihe cy'imyaka 20. 6 barimo na Vivian, harimo n'umwe wapfuye akiri uruhinja yababyaranye n'uwahoze ari umugore we, Justin Wilson. 4 yababyaranye na Chevron Ziles, umwe mu bakozi bo hejuru w'ikigo Neuralink cya Elon Musk. 3 bandi yababyaranye n'umuhanzikazi Grimes. Hanyuma ku itariki ya 14 y'ukwezi kwa kabiri muri uyu mwaka, umugore uzwi cyane ku mbuga nkoranyambaga akaba n'umwanditsi Ashley Sinclair yatangaje ko Elon Musk yabyaranye nawe umwana wa 13, nubwo kugeza ubu Musk atarabyemera ku mugaragaro. Ku itariki ya 28 y'ukwa kabiri hatangajwe nanone ko Elon Musk yabyaranye undi mwana wa 14 na Chevron Ziles. Vivian Jenna Wilson ntabwo yari yarigeze atanga ikiganiro na kimwe mbere kuri televiziyo, kandi yagiye yirinda kugaragara cyane mu ruhame. Ariko mu 2022 yamenyekanye cyane ubwo yandikiraga urukiko rwa California asaba guhindura amazina ye mu buryo bwemewe n'amategeko, anahita nenga se ku mugaragaro. Mu gusaba kwe yaragize ati, ntabwo mbana na data kandi sinifuza no kugira aho mpurira nawe mu buryo bwari bwo bwose. Mu kiganiro yahaye NBC News, Wilson yavuze ko yatunguwe cyane n'uburyo itangazamakuru ryashyize ingufu mu gukurikirana iyo dosiye yari yatanze, kandi ngo yayitanze afite imyaka 18. Yongeyeho ko yaza kuba azi ko bizatangazwa mu itangazamakuru nk'uko byagenze, ngo yari gushaka amagambo asobanutse neza kurushaho. Jenna Wilson yavuze ko amaze imyaka irenga 4 atavugana na se Elon Musk, kandi ko yanze kwitwa izina Musk, kandi yanze kuba umukobwa wa Elon Musk. Ati, ndashaka gushyira imbaraga mu kintu kimwe, ndi umuntu mukuru, mfite imyaka 20. Icyo gihe bivugaga agifite imyaka 20 mu 2024. Ati, ntabwo ndi umwana, ubuzima bwanjye bukwiye gushingira ku byemezo byanjye. Elon Musk yamuvuze bwa mbere mu ruhame ubwo yavugaga ku mubano wabo mu kiganiro cya video cyatambutse ku rubuga rwa X, ari kumwe n'umushakashatsi mu by'imitekerereze akaba n'umusesenguzi wa politiki y'abakonservateur Jordan Peterson. Muri icyo kiganiro Elon Musk yavuze ko atemeranya n'umwanzuro wa Wilson Jenna wo kwihindura umugore. Ati, muri make natakaje umuhungu wanjye. Muri post yanditse kuri X uwo munsi, Musk yemeje ko Wilson yavutse ari umwe mu baryamana nabo bafite ibitsina bimwe, kandi yavukanye autisme iri ku rugero ruto.
kandi ko ku myaka 4 ngo yari afite imyitwarire isa nigaragaza ko ari umwe mu baryamana n'abafite igitsina kimwe. Ariko Jenna Wilson yabwiye NBC News ko izo nkuru ari ibinyoma, nubwo yemeye ko hari uko yagaragazaga imyitwarire y'abakobwa akiri umwana. Wilson yanavuze ku bitekerezo bya se mu butumwa yanditse ku rubuga rwa Threads. Ati ntiyamenye uko nari imeze ndi umwana kubera ko mu by'ukuri ntabwo yigeze ahaba. Yongeraho ati kandi no mu gihe gito yahamaraga yarankandamizaga iteka kubera uko nari imeze, uburyo nasaga n'umukobwa. Vivian Jenna Wilson yatangiye kwivugurura ku rwego rw'imisemburo, aho abaganga bagukuramo imisemburo ya kigabo bakaguteramo iya kigore, hormone replacement therapy, mu mwaka wa 2022 nyuma yo gutangaza ko ari transgenre cyangwa se abantu bihindura igitsina akareka kubo yavutse ari we. Mbere yo gutangira ibi bikorwa byo kwiteza indi misemburo, yari yabanje gufata imiti ibuza umubiri we kugaragaza ibiranga ubuhungu, puberty blockers. Ibintu yavuze ko byamurokoreye ubuzima. Iyi ni imiti bafata maze umubiri wawe ntuvubura imisemburo ishobora gutuma uniga ijwi, umera ubwanwa cyangwa se ibindi bimenyetso bya kigabo. Yavuze ko se Elon Musk ngo atigeze ashyigikira impinduka ze, ndetse ngo byamusabye gushaka uruhushya rwe kugira ngo atangire gukora ibi bintu n'abaganga. Ku rundi ruhande, nyina we ngo yaramushyigikiye cyane kuva mu ntangiriro, kandi ntiyatunguwe nuko Vivian yihishuye uwo ari we. Ubu papa cyangwa se kuba umupapa ni kimwe mu bigize ishusho Elon Musk yihangiye mu bantu. Nk'umuyobozi mukuru wa SpaceX, Tesla ndetse akaba nyiri X yahoze ari Twitter, kenshi agaragaza impungenge ziterwa nuko ku isi abantu bagenda bareka kubyara cyangwa se bakabyara bake cyane. Avuga ko iki ngiki ari ikibazo gikomeye ku muryango mugari. Mu nshingano ze nk'uwari umuyobozi w'urwego rushinzwe gucunga neza imikorere ya leta ya Trump ruzwi nka DOGE, Department of Government Efficiency, yirukanye abakozi benshi ba leta ndetse agabanya cyane ingengo y'imari y'ibigo bikora imirimo y'ingenzi. Yagejeje ndetse no ku rwego rwo kujyana umuhungu we w'imyaka 4 bakunze kwita Lily X mu nama zaberaga mu nteko ishinga amategeko ndetse no mu biganiro n'abanyamakuru byaberaga mu biro bya perezida, Oval Office. Nyuma y'imyaka 2 Vivian Wilson atanze ikirego cyo guhindura amazina ye, na nyuma y'iminsi 9 gusa Elon Musk atangaje ku mugaragaro ko ashyigikiye kandidatire ya Donald Trump, nibwo yagarutse kuri uyu muhungu we waje kuba umukobwa mu kiganiro yagiranye na Jordan Peterson twakivuzeho mu kanya. Muri icyo kiganiro Musk yavuze kuri uyu mwana we ntabwo yigeze amwitaye amazina yiyise ya Vivian Jenna Wilson, ahubwo amwita amazina we yamwiyitiye y'umuhungu, Xavier Alexander Musk. Yanavuze ko uyu mwana afite ibyitwa woke mind virus, ashaka kuvuga ko afite ibibazo byo mu mutwe. Muri icyo kiganiro Musk yakomoje ku nkuru yari yaratangajwe mu gitabo Elon Musk cyanditswe na Walter Isaacson mu 2023. Muri icyo gitabo uyu mwanditsi agaragaza uyu mwana wa Elon Musk nk'umwana urangwa n'uburakari, w'umuhemu, ukunda kwigaragambya no kwivumbura, waranzwe no kwanga imyumvire y'ubukungu ishingiye ku isoko, kandi akaba umwana ufite intego nyamukuru yo kubabaza se kubera imyanzuro yihutirwa yafashe. Nyuma y'iki kiganiro nibwo bwa mbere Jenna Wilson yafashe ijambo ubwe. Mu nyandiko zitandukanye yashyize ku rubuga nkoranyambaga rwa Threads. Threads ni urubuga ruhanganye na X ya se. Yahamije ko uburyo se yamugaragaje ngo ari ibinyoma byuzuye. Amushinja ko ari umuntu utita ku muryango we, ahubwo hora ashakisha kwitabwaho no kuvugwa cyane. Kuva icyo gihe Jenna Wilson yakomeje kuba umwe mu bantu bamamaye cyane ku mbuga nkoranyambaga. Asigaye ashyira ibintu kuri Threads, Instagram na Blue Sky. Izi ni imbuga nkoranyambaga zihanganye na X, ndetse akunzwe cyane kuri TikTok, aho ibitekerezo bye bimaze kurebwa inshuro zirenga miliyoni. Ubu afite abarenga miliyoni 1 bamukurikira ku mbuga zitandukanye. Ntabwo ari ku rubuga rwa se rwa X. Yavuze ko nta kintu na kimwe ashaka kimuhuza na se cyangwa se business za se. Nubwo ahorana ubuzima bugaragara ku mbuga nkoranyambaga, Jenna Wilson yirinze kuganira n'itangazamakuru. Yemeye ikiganiro kimwe gusa yakoreye kuri NBC News kugira ngo agire icyo avuga ku ruhande rwe nyuma y'ikiganiro se yagiranye na Jordan Peterson.
nubwo Jenna Wilson yahisemo kwitandukanya na se Elon Musk, ariko ntibyabujije kuba amaso y'isi yose amuhanzeho, cyane cyane muri ibi bihe bikomeye mu mateka ya politiki ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ariko nk'uko abivuga, we ntabwo yemera kugarukira ku kuba umukobwa washyamiranye na se w'umukire kurusha abandi bantu bose ku isi, ndetse ngo nta nubwo amutekerezaho. Ati nta muntu n'umwe ufite umwanya mu mutwe wanjye, ikintu cyonyine kibarizwa mu bwonko bwanjye ni aba drag queens. Aba ni abahungu bihinduye abakobwa babyina imbyino zidakundwa na benshi mu banyamerika. Ahubwo Jenna Wilson avuga ko arimo kubaka ejo hazaza he hashingiye ku musingi yishyiriyeho ubwe. Yamaze imyaka myinshi aba mu Buyapani, aho yigaga indimi. Yize Igifaransa, Ikiespanyol n'Ikiyapani, kandi mbere yuko amenyekana cyane yari afite inzozi zo kuzaba umusemuzi. Ariko kubera uko yamamaye bitunguranye, yatangiye gutekereza ku bindi byerekezo bishoboka, nko kuba umunyamakuru cyangwa se umunyamideli. Ati nta faranga na rimwe ndabona kubera kuba icyamamare, mfite amadolari 0, ariko mba mu mitwe ya benshi ndabizi. Muri iyi myaka mike ishize, Elon Musk yafashe umurongo ukomeye w'abakonservateur mu bya politike. Ni umurongo wo kugendera ku bya kera mu nzego zose. Ni ukuvuga ko umugabo agomba kuba umugabo nk'uko yavutse, umugore akaba umugore nk'uko yavutse. Yatangiye gukora ibikorwa bihamye byo kurwanya abantu bameze nk'umuhungu we bakora ibikorwa byo kwihinduza igitsina. Yanashyigikiye cyane amategeko agamije kubarwanya. Yanagezaho mu kwezi kwa karindwi k'umwaka wa 2024 atangaza ko agiye gukura ibikorwa bye byose muri leta ya California mu rwego rwo kwigaragambya no kwamagana itegeko rishya ribuza amashuri gutangaza ko umwana ari transgenre ku babyeyi be mu gihe uwo mwana ubwo atabishaka. Kuri X, Elon Musk amaze imyaka atangaza ibitekerezo binenga uburenganzira bw'abantu baba transgender cyangwa transgenre, cyane cyane ku bijyanye no guhindura abana igitsina bikozwe n'abaganga, ndetse no gukoresha amazina cyangwa se amazina y'igitsina atandukanye n'ayo bavukiyeho. Yagiye anashyigikira ibiganiro n'ibinyamakuru birwanya abatrans, ndetse anasaba ko abaganga bahindurira abana igitsina bakwiye kujya bafungwa.